nyuma y'ibyavuzwe byinshi ku rwango ruri hagati ya Coach Gael na Dore, umushoramari Coach Gael yashyize hanze ku bivugwa by'amanyanga, ubugome, ubuhemo, ubwambuzi ibyavugwaga hagati y'aba bombi. Iyi ni Davis Entertainment, hamwe ukurikiranira amakuru y'imyidagaduro agiye agezweho. ngo haye ikaze. Hashize igihe kirekire mu itangazamakuru hirya no hino havugwa urwango Coach Gael yanga Dore, bifitanye isano rero no kuba Dore yaranze imikoranire nawe imbere y'uko Coach Gael ahura na Bruce Melody afasha mu muziki kugeza amaginga ya mbere na nyuma rero y'uko Dore akorera igitaramo mu Burundi. Havuzwe byinshi biri mu rwango rwinshi Coach Gael yashakaga kwereka Dore ndetse no kumubabaza, harimo kuba yarashatse kwica igitaramo cye, kugura amatike y'igitaramo Dore akazisanga hari kubera igitaramo wenyine, kugura ibibuga byakira ibitaramo mu Burundi ndetse n'ibindi byinshi abantu bagiye bumva. Dore rero yari mu Burundi yibwe telefone, baza kuyishakisha rero basanga iri ku butaka bw'u Rwanda, ndetse Dore atabwa muri yombi akekwaho kuba ari we waba wibye iyi telefone. Byavuzwe ko rero Coach Gael ari we wari wamutumye kugira ngo ayimwibira ayimuzanire, bagire bimwe mu butumwa bwa Dore bareba ndetse bagire n'ibyo basiba. Sayo makimbirane gusa kuko ubwo Dore aheruka gutaramira muri BK Arena, byavuzwe ko Coach Gael yatanze miliyoni 20 kugira ngo yinjire muri systeme za BK Arena, hanyuma akore ibyo ashoboye byose yice igitaramo cya Dore. Ibyo ni bike rero muri byinshi byavuzwe hagati y'aba bagabo bombi bemeza ko ari abavandimwe ndetse n'inshuti. Coach Gael rero yaraherutse gutangaza ikiganiro karahabutaka kizagaruka ku bimuvugwaho byose, ndetse yiyemeza kuvugisha ukuri kose. Mu kiganiro rero yakoreye kuri chaîne ya YouTube yabaye VIP TV, Coach Gael yavuze muri bimwe biba muri showbiz abantu bitiranya n'urwango kandi ari ingenzi kuri showbiz muri rusange. Gael rero yatangaje ko uko amatiku yongera ariko abagira icyo bakora mu myidagaduro babyungukiramo, nyuma yo kubona ko ibyo byose bimaze kurenga ibyo bita gutwika muri showbiz. Coach Gael yatangaje ko ibyo bavuga byose byamaze kurenga gutwika ari binyoma, kuko ibyo bintu byose birenze ukwemera kwa muntu, bivuga ko akora yagakwiye kuba arimo akurikiranwa n'inzego z'ubutabera, nk'uko yavugaga ko amahanga yose yagenze yasanze mu Rwanda ariho hantu itegeko ryubahirizwa uko ryashyizweho. Coach Gael yavuze ko ibyo bavuga byose inyuma y'amarido ari ibinyoma, kuko bose ni amagambo nta n'umwe ugaragaza ibimenyetso by'ibyo avuga. Uretse ibyo yatangaje ko ku myaka ye 35 afite atari yagera ku rwego rwo kuba yatanga miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa ndi yose ngakunde yice igitaramo cy'undi muntu. Atubaye ufite ibimenyetso bifatika by'uko nshaka kwica ibikorwa by'umuntu bimutunga wabizana ngafungwa. Ngiye Coach Gael rero ndacyari umujene w'imyaka 35, ubu ndi umuntu uri ku rwego rwo gutanga miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa miliyoni 100 z'amafaranga yo mu Burundi kugira ngo nice igitaramo cya Dore. Koko Coach Gael yavuze ko kandi ibyo bavuga ko Dore yaba yaramuriye amafaranga akaba ariyo ntandaro y'urwango bafitanye nabyo bidafite ishingiro, ngo kuko ibyo bibaye baba bafitanye amasezerano yanditse ku buryo yayazana mu nkiko akarega Dore agasubizwa ibye mu nzira nziza. Coach Gael ati Dore amfitiye ideni cyangwa mufitiye ideni, twajya mu mategeko akaba ariyo yishyuza, kuko hagomba kuba hari amasezerano yanditse aho kujya gutanga amafaranga kugira ngo nice ibitaramo bye arandi mafaranga nanone nkomeza kuba natakaza. Coach Gael kandi yavuze ko hari abazana iyo migambi mibi bamuvugaho bagashyiramo n'ubwenge buke. Ati mbaye ndi umugome sinagira n'ubwenge ku buryo najya gutakaza ayo mafaranga yose. Koko uyu rwiyemezamirimo rero yakuyeho igihu ku byamuvugwagaho, avuga ko habaye hari ibyo ashinja Dore cyangwa se ashinjwa na Dore mu buryo bwa business byagakwiye kujya mu mategeko aho kujya mu bugome bwaba budafite n'ubwenge. Coach Gael yavuze ko ibyo abantu bavuga byose bitezwe umurindi n'abari hafi ya Dore bishakira kurya. Abasaba rero no gukoresha ubwenge mu byo bakora kuko barakabya bakanarengera cyane. Coach Gael yavuze kandi ko wari rwiyemezamirimo wibereye mu kazi ke atarimo arwanira na Muyoboke Alex kuba manager, kuko
yemera ko Alex ari we manager w'ibihe byose kandi akabimwubahira cyane. Ibi rero bikaba byaravuzwe ko The Ben adacana uwakana Coach Gael bapfa kuba yaranze imikoranire hagati yabo, hanyuma Coach Gael agafata Bruce Melody nk'uko twabivuzeho haruguru. Ntabwo rero nagenda ntakubwiye ko umuhanzi Riderman yavuze ku byo gukorana n'abapfumu, ahishura ko amaze imyaka 17 yirwariza mu muziki. Riderman rero watangiye umuziki mu gihe mu Rwanda hari studio ebyiri zitunganya imiziki. Yahishuye ko uretse muri 2009 yakoranye na David Bayingana, indi myaka yose 16 muri 17 amaze mu muziki nta mujyanama yigeze. Riderman rero yagaragaje ko ubwo yinjiraga mu muziki yasanze ikibuga kigoye ku buryo yajyaga yinjira muri studio agasangamo barafiki ba Miss Jojo Family Squad ku buryo nta mwanya yagiraga. N'imbogamizi rero zamuhaye imbaraga zo gutangiza ibisumizi record kugira ngo akemure ibibazo byo kubura amahirwe kuba hanze kubera ubuke bwa studio. Riderman rero wari umutumirwa muri Genzi Comedy Show mu gice bise Meet Me Tonight. Yabajijwe byinshi rero nawe agira ibyo atangaho umurongo. Yahakanye ko atigeze yambaza abapfumu kuko yizera Imana. Urugendo rwe rero yarutangiye akiri ku ntebe y'ishuri, yatangiye yiga mu mashuri yisumbuye yandika imivugo. Asoje amasomo rero yakoze hip hop yumva birajyanye ahita afatiraho. Uyu muhanzi rero yavuze ati kuba guverinoma ishyigikira umuziki nabyo bidutera imbaraga. Riderman rero yavuze kuri Beef, yavuze ko adakunda umuziki wo guhangana. Ati ntabwo nabaye mu ndirimbo zihangana, ati nakoze indirimbo ibasubiza mfata CD ndayibashyira. Umunyamakuru rero bo kuri Contact FM nibo bayisakaje, ni Bigan yibazaniye. Riderman yavugaga ku ndirimbo yasubizaga Bigan ati mama yansabye kureka indirimbo zirimo ihangana, yarambwiye ati Emer ni ibikoko ugiyemo nanjye nabishotsemo kuko sibyo naringamije. Riderman rero yahakanye gukorana n'abapfumu nk'uko nabivuze haruguru. Yabihakanye ati umupfumu wa mbere ni Imana, ati usenga Imana ukabana nayo ukayizera ubigeraho. Kuri Noheli rero nanditse baruwa muri 2005 nsaba Imana ko yambera umutware. Iyo ngiye ku rubyiniro ndasenga muri 2009 nakoranye na Bayingana David, ariko nakomeje kwikorana. Rero iyo wiyambaje Imana muragendana. Reka ngushimire wabanye natwe, wakoze cyane.